Ukibona uno mujama uri kuri screen yawe, wahita wibuka iki? Ngiye nkubwire ikintu nibuka. Uwo mujama uryamye ku mupira niwe wari nyir'umupira muri icyo gihe, niwe wari umusifuzi, niwe wari kapiteni, niwe wari rutahizamu, niwe wari umutoza, niwe wari umusifuzi wo ku mpande, niwe winjizaga abakinnyi kandi akanabakuramo, niwe we nyir'umupira, niwe warangizaga umupira akanawutangiza, niwe wafataga umwanzuro ku bakina bambaye n'abatambaye hejuru. Uwo mujama uryamye kandi ku mupira, iyo wamutukaga yahitaga agukuramo, iyo utamuhaga passe yahitaga agusimbuza. Iyo yafataga umwanzuro ukamuvuguruza yahitaga agukuramo. Ikindi kirenze, niwe wateraga penalite uko byagenda kose. Menshi mu mategeko ya ba nyir'umupira cyagiye tukiri abana yabaga akomeye cyane kandi wagombaga kuyubahiriza, utayubahiriza wahitaga uva mu mukino. Murabyibuka tukiri abana, imwe mu mipira twakundaga gukina itandukanye, ababaga mu cyaro cyangwa se n'ahandi, hari umupira uzwi nka karere. Nta muntu waba utawuzi waba warakinnye umupira cyangwa se ugikina umupira. Umupira wari ubanzwe mu mashashi ndetse na mushipiri. Uyu mupira wakinwagaho n'umugabo agasiba undi. Byasabaga kwiyoroshya, ukemera gukurikiza amategeko uhabwa n'uwazanye umupira uko byagenda kose. Ese akandi kantu, uribuka ko iyo bamuhamagaraga iwabo yahitaga ahagarika umukino, mukazongera kuwusubukura aje, cyangwa se mukemera mukahaguma mukamutegereza? Umupira ntabwo yawusigaga, cyangwa se agasigaho uwo yishakiye. Uwo yasigagaho ngo amurebere niwe wagombaga gushyiraho amategeko, yari nk'umwungiriza we. Ibi ngibi hari ikintu bikwibukije mu myaka yashize? Nimba hari ikintu bikwibukije gikomeye, duhure muri comment, utwandikire, ushyiremo ibindi bintu wibutse muri icyo gihe byagusetsaga iyo mwabaga muri mu kibuga muri gukina k'uno mukino wabaga ari kirimbuzi. Njye wakwibutsaga bino bihe twagiye ducamo tukiri abana ndi M Kwizera Official. Ukomeze kunkurikirana kuri YouTube channel yanjye, unakora subscribe n'inkunga ikomeye yawe. Urakoze cyane.